Hello guys, meze bite? Nkuko mubibona ni team Fabizo, ewana muratubona tuba tumeze neza. Ya, aba ngaba ni abakinnyi bibanze cyane ndetse banafite uruhare rukomeye cyane muri Fabizo, kuri channel yitwa Fabizo Films ndetse n'imbuga zose. Ewana ngira ngo murababona. Bakwita nde, mabuja? Bwira Abanyarwanda, ngewe ntumbwire kuko ngewe izina ryawe ndarizi. Nk'uko babivuze n'ubundi nitwa Margarita. Nta rindi ugira? Amazina yanjye bwite nkaba nitwa Niyosenga Jacqueline. Niyo Nsenga Jack Irina. Witwa mwite gute, petit? Wiseka ariko. Man, nta kantu ushyizemo ka petit si sawa. Kubera ko uri muremure se? Okay, ngaha reka turebe. Ari kubona dusumba akajya ngo. Kubera ko uri muremure, niyo mpamvu. Man, akantu ka petit si sawa. Okay, banyita Pasegisi. Oya, pasegisi eshatu se? Oya, wiza n'ibishegu. Pasegisi imwe, eshatu niho zishyiriyeho. Okay, banyita Rukundo Patience, akazina k'agatwiko ni Pasegisi. Kuri YouTube rwose ndahasesekara. Ewa, wowe bakwita? Muraho, ya yandi n'ubundi ni Karine, amazina yose ni nyina w'umuntu Karine. Ewana, uyu nguyu muramuzi, yaratrendinze cyane, ni umukobwa w'icyamamare cya danger. Ewana, akina ibishegu ariko ibishegu byigisha. Harimo. Harimo amasomo. Niba warakirebye ukatiburiminga ukadutuka, genda wongere urebe neza, urasanga harimo icyo bita amasomo. Ha, twagiye. Ni iki wabwira abafana ba Fabizo Films cyangwa se abafana bawe cyangwa se abantu badufana nka team, ibintu dukora? Icyo nabwira abafana ba Fabizo Films, bagomba kudufollowinga. Ndahamya ko dukora ibintu bizima rwose niba bajya babireba. Ikindi rwose, aho bagejeje bakora nabashimiye, shingiye aho bagejeje bakora ntabwo baba babanebwe cyane, ahubwo nakwifuza ko bagombye kongera, ahubwo kongera intambwe. Nibyo gusa.